burabyo bwongeye burya ngo se ugukunda kwita neza izina na ryo ryagukundira rikaba umuntu rikakubera umurimbo utambagira nawe utemba rikaguhesha ishema nisheje ukarishima icyanga rikagusesengura ridasobanye utaranisobanura ngo irirya gabe marike dushima iburabyo iva umusore waserukanye isuku kuva mu rwagasa kugera mu rwa kuriyo uwatewe ishema n'urwa mu gihe agashishikazwa no kubishyurira abamushagaye arabyigisha arabitoza arabigendera abigwira mu nka abihuje n'ibyo ubu baraterura ati ko twaje barajya he ariko se ko twaje ngo twande baradukwiza he dushime burabyo ati twakora twavuga twabara ni ukuri twabarusha uko niko nikore puride kuverte hefizibarutse uburiza mu rw’imisozi igihumbi natwe tutine irwogere ariko cyane dushime burabyo kukumenya n'ibyasabye kugukora mu ntoki n'ubwo nari ubishimiye iminsi bishima nkakubwira kubwira urwo ukundwa nawe musangiye gakondo nanjye ndimo gushima imvugo n'ingira ubupfura n'ubutore izo njyana zisobetse ubuhanga zaduhebuje amatwi y'imitima twese hamwe tuti dushime burabyo nanyuzwe n'inganzuro ugira yaguhanganye dusangiza utiziga ubikora niba kwe nkukubaniye aho rukomeye kandi uroye bya rimpamo umuti utarigita utibindimo simatiriza ikibatsi cy'inkongi cyane kidutaho aho hadahejwemo n'umwe watwiyeretse wizihiwe natwe uratwizihira kuva buryo urasakara n'ubu ntudohoka dushima burabyo De à travers tes chansons, nous t'avons connu, apprécié, aimé. Au son de ta voix si belle et tes mots d'amour, nous pouvions presque toucher ton âme. A travers tes interviews, nous avons découvert la source de ce qui vibre en toi. And you did everything in your power to let us see your family through you. Proudly, as a love story, tu n'as jamais cessé de relater ton parcours d'artiste et le support des tiens tout le long. bikwanga mu mu binini mwakoze nimwakira aka gato ubasigira ituro nk'impamba ndetse n'urwibutso burabyo dushima abawe twunga mu ryawe tuti inkore ariko kandi aho ujya kubera ingenzi ugeze n'ahirenge wararanguruye uratwungura uti nisunze uko ngusabira nk’umusangira nk'umusangirangendo mu gusabana nuwo nasindagiraga nsanga twakira ubutumwa tutitahire muheto w'umukobwa watumbagije tumbagira twuburira amaso aho turenze dusubiza nyiri icyo atazigera asangiza undi tutuhoraho uru muhire hehe nirungu igitaramo kiri mu muhungu aratashye urabyo dushimiye ko yikubumbatiriye yiko mu mbere yo naho muri ya mihiga izira gutuza wasize utamirije iwacu nyuma gato yitabara ukabatuma uzinga uzisumba intambwe nta wundi nitwaje nk'uko bisanzwe iteka insinzi itaha mu bawe bidateye kabiri ntabwo bibumwikorakoranya zimwe mu nkoramutima zawe ryajwe urahanika icyivugura cyuzuza utaramwa nk'utarigeze arenga umutaro ikirenze ibyishami rigushibutseho rishingwa n'abawe ngo rikunde rya usikiwe wavomereye wivuye inyuma ku mishinga washingiye imbarire no ku nzozi zitabarika wa rwose hiyongeraho gukumira icyaduciyemo igikuba ngo uhereye none abanga na wowe tubimana dushime wayibi fondeshoni tuwaru poronji ma de sete ijene vi tuti flori et rongo vi atwa igendere burabyo buzahora butatse u rwanda utembe mo ubwiza bubereye abeza du rukwiye ibyiza uganze muri kingi domo vwa duweguriye ngabo baramye mwatangiranye urugamba mukamuhimbaza ubudace cekakugezaho twibiye akabanga kiyonse kigususurutsa isura ititsa mvo impfano nta yindi ni Yesu, irangira mwibaniye ubuziraherezo ngo mutaramire ubudatuza ngo muri byose kandi dushime ese yora atayakomosiyeri atwaretehanite yari nkunda wa nkunda nyirazo wabigize ibyaro utabangirarwa gashi ndu umuhozo uharanira ubudaheranwa bw’abahungabanyijwe n'ibihe abanyabigwa imba keza nizibi byo kuzihukirana byo nka bivimuzi ndi umubyeyi nkabijwe ry’umwana